kandi nagiye nahukanye ntago nataye umwana wanjye. Hangane. Umwana bamutwaye ari uko papa we yitabye Imana bavuga ngo sisezera. Byaranye na mukuru wanjye bita Rutayisire. Kubyarana ntago yabaye umugore we ngo babane mu nzu. Abashatse umwana kuki mutamufashe ngo akamujyana he? Inshuti bakunzi ba News TV nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze mu biganiro byacu mukunda muri benshi. Uyu munsi rero imbere yanyu murahabona umudamu ukiri mutoya akaba aturutse mu karere ka Muhanga, umudugudu wa Nyarucyamu, aha umurenge n'Ishyogwe, akagari n'Akamubuga. Inshuti rero bakunzi bacu, uyu mubyeyi afite ikibazo agiye kubagezaho. Ababishoboye muri mwebwe muramufasha tumukorera ubuvugizi ikibazo cye mu by'ukuri gikemuke. Mwiriwe neza. Yego, nitwa Mukashyika Françoise. Ikibazo ufite, nashakanye n'umugabo tumarana imyaka 11, akanye 2011. Yego. Ubwo hashije imyaka 11 tubanye. Nibyo. Ubwo turabana, tubyarana umwana umwe w'umukobwa witwa Irumva Isimbi Celine. Ubagize imyaka ingahe? Ubagize imyaka 7 niyo afite. Yego. Umutware yaje kwitaba Imana. Akiriho wenda harimo banyumute. Akiriho twari tubanye neza. Kereka umunsi umwe niho hajemo ikintu cyo kwahukana mu rugo. Ndahukana njyana umwana aza kumwiba. Ukuntu byari byagenze, yarafashe arakinga. Amaje gukinga, ubwo umuryango we urambwira ngo uriya mugore ngo ntabwo tumushaka. Kubera iki batagushakaga? Ntabwo mbizi, kuva namara kubyara umwana twari tumaze imyaka 3 tutarabyara. Kuva namara kubyara umwana niho nabonye bahindutse banyanze. Kandi ahubwo baragombaga kugukunda kuko babyariye. Mbo ntabwo mbizi. Ubwo ngubwo nibwo turabya ubwo mwana ndahukana. Dushwanye. Mwari mwarasezeranye? Oya, twari tutarasezerana. Aza gucyura. Mbere yo gucyura yaraje yiba umwana. Aza gucyura. Umwana aramutwara. Amaje kumutwara haceho umwana bamaranye iminsi 4, nibwo yagarutse gucyura. Agarutse mu rugo abwira ababyeyi banjye yuko atazongera kubikora, kunyingirana. Noneho ubwo ngubwo koko abaturage bose barabizi uko nararaga ku gasozi. Noneho ubwo ngubwo nibwo yaje gucyura, subira mu rugo rwose turabana. Nyuma yaho nibwo yaje kurwara. Mujyana kwa muganga. Tujya Ishyogwe. Yararwaye iki? Yararwaye umwijima. Bamusanganye umwijima wa hepatite i Butare. Koko twagiye Kabgayi, twagiye Ishyogwe, badutarasiferi Kabgayi. Tugeze Kabgayi, umuganga w'inzobere aratubwira ngo agomba kubagirwa ngo i Butare tujyayo. Butare nagiye njye n'umutware wanjye. Tujyayo. Tugiyeyo bamushyira mu byuma bareba inyama uko zimeze zo mu nda. Noneho kubera imiti ya Kinyarwanda mu mubyeyi we yamuhaga, asanga zarangiritse. Umuganga yasanze zarangiritse, umuganga w'Ubutare. Umuganga arambwira ati rero ntago musubire, batwandikira urupapuro rwanze kumubaga. Aravuga ati rero musubire i Kabgayi babaha imiti. Twaraje imiti barayimuha. Ni umwaka ushize ejo bundi. Harimo urupapuro rwabo. Ubwo ngubwo turaza. Kuva umugabo yakumva yuko n'ababyeyi be n'umuryango we bakumva yuko arembye, arwaye iyo ndwara y'umwijima kuko ngo ntago igikira. Kuko umuganga arambwira ati rero nanywa inzoga ntabwo azakira. Ubwo nibwo turaza tugera mu rugo.
umugabo nkajya mwitaho ko muganga yari yabimbwiye nkamwitaho. Umugabo rwose yari amaze gukira, inzoga atayinywa narayimubujije, yari amaze gukira. afata neza imiti yo kwa muganga. Imiti yo kwa muganga rwose barayimaye nyimuha. Noneho ubwo ngubwo nibwo haciyeho icyumweru, mahabukwe araza arambwira ngo ariko François, ngumva nkubwire ngo ubundi ngo icyo umara hano ni igiki, ngo wanze kuhava ku neza uzahava ku nabi. Noneho ubwo ngubwo nibwo umutware umugabo ntabwo yari ahari, yabimbwiriye mu rugo iwanjye. Umugabo ntabwo yari ahari, umugabo yaraje, ubwo araza arambwira ngumva nkubwire François ngo nta muntu n'umwe wo mu muryango n'umwe ngo ugushaka. Ubwo ngubwo nibwo namubwiye se kubera iki, ngumva ngo nta muntu n'umwe wo mu muryango n'umwe ugushaka. Ubwo nibwo yafashe uwo munsi buba burije. Ese utaragera kure ngende kwibaza iyi myaka 11 yose kuki mutasezerana? Twajyaga gusezerana umuryango ukabyanga, ukamubuza, ukamubwira ngo usezerana iki. Nubwo ngubwo atari yafatwa n'uwo mwijima, twagiye kwandikisha mu murenge hoya ku kagari, bari mu mudugudu barimo bavuga ngo barimo arasezeranya ku buntu. Noneho ubwo ngubwo ubwo twatangiye kwandikisha, ababibwiye umuryango uramubwira ngo nta bukwe bwawe tuzataha, ngo usezerana iki. Umutware biba bimuvuyemo arabyanga. Ubwo nibwo haciyeho, nibwo uwo munsi nibwo yafashe umuhoro n'injoro n'inyundo ati ndakwica. Nibwo nasohotse, nibwo nahise nyingura, ngambwira yuko umuryango wanjye ngo utashaka. Umuryango we ngahore ukuntu kuvuga ngo kuva yamara kumenya yuko arwaye umwijima udakira yese yumva yihebye. Ubwo nibwo nahise njya nsohoka nihuta nirukanka. Umwana nawe ndamusohokana nasohokaho. Ubwo tuba turagiye turara ku gasozi. Hari nko mu kwezi? Hari mu kwezi kwa 9. Umwaka ushize. Ubwo ngubwo nibwo turara ku muturanyi turaharara burakeye. Bukeye tujya mu rugo uko twegeranye n'uwo muturanyi twarayeho. Tujya mu rugo, tugiye mu rugo ahise afunga imfunguzo ahita azishyira mama we. Ubwo twirirwa hanze bigeza ku mugoroba. Nibwo ku mugoroba none yaje arafungura, turinjira. Tumaze kwinjira twaraye hanze buracya, twaraye kuwa muturage. Ubundi tukarara ku muryango nge n'umwana ku rubaraza. Ntagire impuhwe akingure? Nta mpuhwe yari afite, kuko wabonaga ko rwose kuva yamara kurwara yahise yiheba, yahise ahinduka. Ntagirire impuhwe n'umwana we? Umwana we yaravugaga ngo ngo ngurata wowe ngo ngwino. Ubwo ngubwo umwana akavuga ati sinsiga mamari. Ubwo ngubwo nibwo umugabo afata umuhoro arongera anyirukankana bwa kabiri. Ndasohoka yanyirukankanye gatatu n'umuhoro ndasohoka. Ubwo nibwo nasohokaga mpita njyana umwana, dusohoka twigira mu rugo iwacu. Ese iwanyu n'iwabo baraturanye? Ni nkaho ni akagari kamwe, dutuye mu kagari kamwe, kereka imidugudu niyo itandukanye. Ubwo ngubwo ngeze mu rugo n'umwana wanjye mufite. Ubwo nibwo umutware yari yarakize rwose, abaturage barabizi barahari. Umutware yari yarorohewe, yarakize nta kibazo afite. Ubwo maze kwahukana, nari nahukanye ntari nzi ko nzagaruka. Ubwo maze kwahukana nibwo
nibwo mama we yamuzaniraga imiti y'ibinyarwanda nanone noneho we arampamagara kuri telefone arambwira ati rero ndarwaye yari amaze hari mu kwezi kwa 11 kuko nagiye mu kwezi kwa 9 20 na zingahera nimba ni 5 niho nagiye cyanye umwana wanjye noneho ubwo nibwo arampamagara ntambwira ati rero Françoise ndarwaye ese wafashwe ute ngo ndarwaye ngo byumve ko ngo ndwaye ngo nyohereza amafaranga mwohereza amafaranga ngo mwohereza amafaranga ngo yo kujya kwivuza yarashakaga kugutema ubwo ndamubwira se nta mafaranga afite ubwo nibwo mama we wamuzanira imiti y'ikinyarwanda nibwo naje majije kuza umukecuru bambonye koko twavuganaga kuri telefone bambonye nje bahita bakinga noneho nirirwa aho hanze ariko njya kugenda ubwo nahukana nahamagaye umudugudu umudugudu ndabimubwira umudugudu ndamubwira rero wanyandikira yuko ntahukanye rwose unyeza ubuzima bwanjye ako kantu ni keza noneho umudugudu arambwira ati rero ndi kure ntago ndi hafi aho kugira ngo akwice igendere nibwo nagiye atanyandikiye kuko yambwiye ko ari ahantu kure ari kure ubwo nibwo nagiye nibwo yamamagaye kuri telefone arambwira ati ndarwaye ndarembye ngwino undwaze nibwo naje nzanye n'umwana mabukwe akitubona yahise akubitaho urugi amaze gukubitaho urugi ubwo ngubwo abahamagaye umwuzukuru we umwana wanjye aramuhamagara ngo ngwino hano usuhuza umwana aragenda amusuhuza ubwo ngubwo nibwo umwana yahise amutwara gutyo ubwo noneho nyuma yaho ubwo ngubwo nanjye mba nkoze iki umwana mubwira ni ngwino ubwo ngubwo baranyirukanye ubwo nibwo bukeye bwaho umwana waramutwaye umwana ntago namutwaye yahise amujyana nibwo uwo munsi nagiye nibwo uwo munsi bahise bamujyana kwa muganga umugabo yari yarembye ngiye kumurwaza kwa muganga i Kabgayi ngiye kumurwaza bakinkubita amaso baranyirukana mabukwe na bashiki b'umugabo baranyirukana ubwo nibwo namweretswe n'umuganga ubwo nibwo nkajya nza buri munsi ariko bo ntibabe batuma yuko ntavugana nawe ubwo kuva iwanyu ujya i Kabgayi hari urugendo rungana iki hari amasaha 2 waremeraga ukagenda nagendaga mu gitondo cya kare nabaga nagezeyo noneho ubwo ngubwo nibwo nagiye nibwo nagiye kwa muganga banga ko murwaza bakanga ko tunavugana bakanyirukanira uruhande rw'umuryango kugira ngo namugeraho ubwo ngubwo nibwo mabukwe n'abaramukazi banjye 2 nibo bari bamurwaje ubwo nibwo umuganga niwe watumye mugeraho ubwo haceho iminsi ngahe haceho iminsi 2 aba yitabye Imana tutaravugana aba yitabye Imana amaze kwitaba Imana rero ubwo ngubwo nibwo barakumenyesheje nari mari wari uhari nari mari kuko yitabye Imana mari ndi kwa muganga ariko bo batatuma mwegera akiri na muzima ubwo birangije nibwo nagize gutya
ubwo baravuze ngo tugiye kujyana ngo umurambo yewe ni nta kibazo ubwo ngubwo umugabo wacu abaraje ati data bukwe yagiye kureba isanduku ati ntago mu mushyingura uyu munsi tuzamushyingura ku cyumweru ubwo hari kwa kangahe hari kwa gatanu yitabye Imana yo kwa gatanu ku itariki 11 2022 ukwezi ni ukwa 11 ubwo ngubwo nibwo twamushyinguye ku cyumweru kubera iki bategereje iyo minsi yose ngo nuko bo ngo ari abadive ariko umutware wanjye yari umugaturika ubwo ngubwo nibwo tumushyingura ku cyumweru tumaje kumushyingura nibwo umwana bamuhaye inkurarwobo y'inzu yakonoshe noneho bamaje kuyimuha abaturage aravuga se kumuhaye izi zindi ntizande mwagiraga inzu namusanganye inzu imwe ya mugongo n'igikoni cyayo ubwo tumaze kubana twubakana izindi mwubakanye izindi nzu twubakanye izindi konoshi n'igikoni cyayo n'inegisi nayo n'igikoni cyayo ubwo zabagamo abapangayi bose abapangayi barabizi babaga mu gipangu barabizi nuko abaturanyi bati kumuhaye izindi ni izandi ati iki umugabo wacu ati nize atariko iyi niyo ye y'inkurarwobo y'umwana kuko ashyinguye se yego ubwo ngubwo birangije nibwo yavuze nibwo abaturage bavuze ati nimumuhe ifunguzo nimumureke umudamu yinjire arere umwana amurere abandi bahita bakinga ntago yamurerera hano ntago byakunda umwana tumurerere mu mitungo ya se niko bavuze abaturage bari bahari rwose barahari nta buyobozi se bwari buhari bw'inzego z'ibanze ba mudugudu n'abandi bose ntago baje mudugudu yari ahari kuko mwitabara ubwo se mudugudu we yavuze iki mudugudu we nta kintu yavugaga yaracecekaga n'umunyesibo yari ahari nawe araceceka kuko nabo ni famiye y'umutware ubwo ngubwo nibwo navuze reka nigire mu rugo twahise twigira mu rugo ubwo umwana sinamenye ukuntu bahise bamujyana uwo munsi wo gushyingura umwana bahise bamujyana nibwo nahise nigira mu rugo noneho haciyeho kuri 20 ndebereye kayindebe igihe natangiye ikibazo kwa mudugudu iyo ya mbere kuri 21 z'ukwezi kwa 11 2022 koko naramubatse uwo mwana uwo munsi baramunyima bamutwaye bamukwimirikiza barambwira ngo ntago ugomba kumurera ngo genda ntusezeranye ngo umwana wacu turamurera ngo ntago wowe ngo twamuguha ubwo nibwo nahise nitahira njya mu rugo maje kujya mu rugo nibwo kuri 21 niho natanze ikibazo kwa mudugudu nagitangiye ku munyesibo umunyesibo arambwira ati rero wowe tingiye kubabwira twumve uko bimeze ubwo ngubwo umunyesibo arambwira ati uzagaruke ejo nzaba nagwaye igisubizo mbaze sobukwe ubwo arangije amubaje ubwo subiye ku uwo munsi arambwira ati ntago nakwandikira genda ujye kwa mudugudu mudugudu ndagiye ngiye mudugudu arambwira ati ntago nakwandikira
genda ujye kwa gitifu, gitifu aba ari we ukwandikira w'akagari ka Mubuga. yego Gitifu wari uriho yari Bamurange Joseline. Basange Joseline. yego noneho Joseline yanyandikiye iyi kayi. Iyi kayi irimo yuko ngo nataye umwana. Noneho ngiye mu kwisobanura kwanjye, ibyo nisobanuraga kwanjye ntago abyo yabyandikaga, yandikaga ibyo bo kwa data bukwe bo avuze. kuki utamubwiye ko ibyo ari kwandika atari byo? Narabimubwiye akavuga ngo wowe wataye umwana reka bamurere. yego nagira ngo mu ndenganure n'abasaga ubuvugizi none se umwana wanjye. none se ubwo kuva icyo gihe harya mu tariki zingahe? Tariki 21 z'ukwezi kwa 11 umwaka ushize. kuva icyo gihe kugeza ubu nturabona umwana wawe? ntago ndamubona. Umwana yari no ku ishuri yiga, ariko umwana no ku kigo bafata biroti hariya nawe ndayifite, bafata biroti yaramuhamagaye, tica we yaramuhamagaye aramubura. Ngiye kumva baramamagaye ngo nutware biroti y'umwana wawe, ntago ndimo kumubona mu bandi bana. ntago akiga se? ntago akiga, umwana sinzi ahantu aba, ntago nzano bamujyanye. kwa sobukwe ntawe uriyo? Ntawe uriyo. warabajije se? warabajije bakubwira ko nta muntu wabona ubaza se ngo akubwira iyo ni biroti y'umwana? Iyi ni biroti y'umwana tica yamaye. ni y'umwaka ushize? Ni y'umwaka ushize iki gihembwe. igihembwe cya nyuma. ni ukuvuga ngo ntiyagiye kuyifata? Ntago yagiye kuyifata, niho umwana bamujyanye. Ntago nzi ahantu umwana ari. nyuma yo kubona umwana atakiba kwa sobukwe wakoze? Nagiye kwa mudugudu. Mudugudu ndamubwira se umwana wanjye ko nagiye kumusura nkamubura. Noneho mudugudu arambwira ati se ati mwihorere, aterega ubundi uzamuhabwa n'amategeko. noneho uwo bwarambwira, noneho ndamubwira se noneho mudugudu arambwira ati rero icyo kibazo ntabwo nagishobora, uzagenda ugishyire gitifu ku kagari. akaba ari wa wundi wakwandikiye ibyo utavuze? ayiwe nuko noneho ndagenda. oya giti uwo nguwo we yahise avaho. yavuye? Basange Joseline yavuyeho, bazanye undi. aje ahita amwereka icyo kibazo. noneho ngiyeyo ndamubwira ni umwana wanjye ntago arimo kuboneka ku kigo. wanamubwiye se ko ibyo wa mbere yanditse atari byo? Narabimubwiye. ati cyuyo n'ikayi nawe arayibona. iriya kayi yindi ya kabiri niwe wayanditse. iyo yanditsemo iki? nayo yanditsemo yuko ngo nataye umwana. yego kandi nagiye nahukanye, ntago nataye umwana wanjye. umwana nijya wamubyaye, nijya wamutwise. ihangane hari abandi bana sugira? nta n'umwe uretse uriya. none uwo wari kuba umutera iki? nanjye nicyo kintu nshaka kubasobanuza, nkabasobanuza bakambwira uko namutaye. ntabwo umwana namutaye. ihangane ubwo uyu wa kabiri nawe yanditse ko umwana ari wowe wamutaye? yanditse ko umwana ngo namutaye, ngo umwana amusize ngo ari uruhinja. ngo umwana aramutaye. abaturage barahari. kandi warahavuye umwana ari mukuru? nahavuye umwana ari mukuru, ahubwo umwana ndanamujyana. umwana bamutwaye ari uko papa we yitabye Imana, bavuga ngo sisezeranye. mu nteko y'abaturage se iki kibazo kigeze kijyamo? mu nteko y'abaturage cyagiyemo. nuko kigiyemo aribwo iriya ya kabiri gitifu aribwo yandikaga. abaturage bose abajije abaturage iki kibazo muracyumva gute? abaturage bemeza yuko umwana agomba kurerwa na mama we. nuko gitifu ati umwana yarakwanze. abaturage bati kuba ubwo bazanye umwana baramubaze se ari mukecuru na mama wawe
urahitamo nde kubana nawe ngo ndahitamo ngo mukecuru ubwo ngubwo noneho aramubaza se kubera iki uhisemo mukecuru udashaka mama wawe ngo hoya ngo niwe shaka ngo kubera yuko ngo yanaye ngo ndi uruhinja ngo na papa ngo arwaye bya bindi bavuga ngaho rero umwana yabikuye he umwana nta mabwire bamubwiye nta magambo ntabwo umwana wanjye namutaye ubwo muvuye mu nteko y'abaturage wahise wicara uraryama urasinzira nta rundi rwego wagiyemo nagiye kuri RIB nuko ngiye kuri RIB yahe RIB mu akarere ka Muhanga ubwo ni ku karere wagiye kuyo ku murenge kuyo ku karere RIB yo ku karere wagabura niyo ni wagiye kuri RIB yo ku karere ka Muhanga yo ku karere hari ku biro neza ngiyeyo barabatumiza baraza bamajije kuza ubwo ni ryari mu mwaka ushize iyi n'ejo bundi mu mwaka ushize umutware yari yaritabye Imana n'ejo bundi mu kwa mbere uyu mwaka n'ejo bundi mu kwa mbere muri uyu mwaka noneho birangije babategeka yuko bagomba kuma umwana wanjye niko RIB yababwiye noneho bo baravuga ngo umwana nitumumuha arahita atwara n'iriya mitungo ibyo babivugiye muri RIB se iyi kuri RIB nuko noneho birangije umukuru wa RIB aramubwira ngo nimumuhe umwana we nimumuhe umwana we nibwo twaje tuza nzi yuko nje kureba umwana nibwo ubwo umukuru wa RIB ahamagara gitifu ari we uyu wagiyeho aramuhamagara amubwira ngo kemura kino kibazo uyu mubyeyi muheshe umwana we nibwo gitifu haceho umunsi umwe naho ubwo kuri RIB bari batubwiye yuko ubaka akanya mugende gitifu aguheshe umwana wawe amuhamagaye no kuri telefone ubwo nibwo nagiye kureba gitifu ngiyeyo uwo munsi tuvuye kuri RIB ngiyeyo nibwo yanze nibwo arambwira ngo nta kanya afite uwo mu gitifu niko yavuze kuri RIB hari agapapuro baguhaye kuri RIB nakuretse convocation bamagaza zo guhamagaza data bukwe wenda ndavuga icyo gihe bakubwira ngo ugende baguha umwana nta hantu babyanditse wenda nko ku gapapuro ni kuri telefone gusa ni kuri telefone gusa hamagaye gitifu Kambanda Innocent niko gitifu yitwa niko gitifu w'akagari ka Mubuga Kambanda Innocent nuko gitifu RIB maze kumuhamagara aravuga ati nta mwanya nifite nta mwanya afite niko yambwiye bukeye wowe genda uzaze kuwa gatatu ubwo haceho hari twagiye kuri RIB ari kuwa kabiri hari kuwa mbere niho yagombaga kumumesha noneho ku munsi wo arambwira ngo ejo n'ubu hari kuwa kabiri noneho arambwira ngo ngiye mu nteko ngo nta kanya afite ngo uzagaruke kuwa kane ngo nguheshe umwana wawe ubwo ndagenda hacamo umunsi umwe ku munsi wa kane njyayo akoranya abaturage ariyo y'iyi kayi yanditse abaturage bemeza yuko ngomba guhabwa umwana wanjye nkamurera cyane noneho gitifu aravuga ati ntago umwana arajya ahantu ashaka ati umwana arajya ahantu ashaka ubwo nagira ngo mu ndenganure ubwo umwana wanjye nabuze ntago nzi ahantu ari ubwo nyine yanze kumuhesha umwana ari kwiga ku kigo yanze kumumpa asuzugura ibyo RIB yamubwiye kuva ubwo wahise uparika asurekera aho ngaho gitifu yarambwiye ngo ubwo ngubwo ngo nimba nishimiye ngo ninkomeze urukiko
niba utishimiye ibyo we ibyo avuze ibyo ategetse Ah, ngo ninkurikire ngo ninkomeze njye mu rukiko. kuki utigeze ujya ku murenge? Ku murenge nagiyeyo, Nuko ku murenge ngiyeyo gitifu w'umurenge nimara kugerayo nsanga ari kumwe na gitifu w'akagari. nuko Noneho ndabareka baranza baravugana, ubwo gitifu baratandukana bari ku murenge ku biro. Ubwo ninjiye gitifu arambwira ati mada ikibazo cyawe ndakizi, ari umurenge. ni umurenge wiharya? Umurenge wa Shyogwe. Yitwa nde? Ikibazo cyawe ndakizi, ikibazo cyawe ndakizi, genda umwana yarakwanze, umwana waramutaye. Ubwo nibwo umuyobozi namubwiye se ngo genda ngo ukomeze ngo ujye mu rukiko, ngo n'urukiko ngo nanakugira inama, ngo n'urukiko ngo wareka gutanga amafaranga yawe y'igarama ngo yo gupfusha ubusa, ngo nta kintu ngo bazakumarira, ngo umwana ngo ntabwo ugomba kumurera. Nuko bambwiye, niko gitifu w'umurenge yambwiye. Aha, uriya uriho, uyu uriho yitwa nde? Izina urarizi? izina rye ntabwo. Ntacyo ubwo ufite nimero umuntu ari bumenye. Nomero ze ndazifite. Nuko ati no mu rukiko ntawe bazaguha. Wahise urekeraho se? Ntabwo narekeye aho, kuko kubera agahinda k'umwana wanjye mfite nahise ngenda. Ubwo mpita asubira kuri RIB. Subiye kuri RIB, umukuru wa RIB arambwira ngo naguhaye umwana, ngo naguhesheje umwana, ngo none kuki batamuguhaye, ngo ubwo rero ngo ubushobozi ifite ngo ntabwo burangiriye aho, ngo uzajye mu rukiko. Ubwo nibwo mu rukiko nari narajyayo. Ejo ku itariki 22 ejo ku itariki 22 niho habaye inteko. Njya mu nteko yacu ari mu Kinini. Ngiyeyo gitifu yari ahari na mudugudu, mbaka inyandiko ivuga yuko, inyandiko mvugo isobanura yuko nabaye muri uriya rugo, nabanye n'umugabo. Gitifu arambwira, none ubwo nari naje kumutwara sibo wacu Felicien yanga kunyandikira, arambwira ati wowe uzagende, ntabwo nkwandikira, uzagende ujye kwa mudugudu. Ndagenda mudugudu, arambwira ati ejo uzaze mwandikire, tubona akanya afite. Ndataha bukeye njyayo, arambwira ngo uzaze kuwa kabiri, n'ubu nta kanya afite, uzaze kuwa kabiri mu nteko. Kwagusiragiza se? Uzaze kuwa kabiri mu nteko mwandikire. Ubwo haceho iminsi ngahe, haceho icyumweru, kuko nagiye ari kuwa gatatu. Ambwira ngo nzaze kuwa kane mwandikire, ngiyeyo niyanyandikira. Arambwira ngo uzaze ejo kuwa gatanu, ngiyeyo nabwo niyanyandikira. Ahita ambwira ngo yabajije ngo oya, ahita ambwira ngo nzaze kuwa kabiri ngo mu nteko. Nibwo nagiyeyo, ndindira kuwa kabiri mu nteko, njyayo. Maje kujyayo ubwo nanga icyifuzo cyanjye. Noneho abaturage bemeza yuko agomba kunyandikira, bavuga ati mwandikire ibyo bintu, icyemezo kigaragara yuko yashakanye na Rutayisire Janvier, kugira ngo njye mu rukiko. Noneho mudugudu arambwira ati ntabwo nakwandikira. Gitifu naramuhamagaye, ambwira yuko nagomba kukwandikira, ngo abari buzagenda akakwandikira w'akagari. Ubwo nibwo ejo bwakeye, ejo bundi oya ejo nibwo bwakeye habaye inama, shaka kujyayo, shaka kujya ku kagari. Ejo abarambwiye nanze igitekerezo
uwakubwiye ninde gitifu w'akagari ka Mubuga. akubwira ngo iki? Gitifu arambwira ngo iyo nyandiko ngo mvugo ngo nimara iki. Namubwira niyo nyandiko mwanyohereje yuko ngomba kujya mu rukiko. None urukiko rwayinyatse kugira ngo babone uko nanga ikirego. Tinzane inyandiko mvugo igaragaza ko nabaye muri uriya rugo. Noneho ubwo Gitifu arambwira ngo urimo ngo urashaka kundoha, ngo urimo urashaka kundoha, ngo nta nyandiko nguha, ngo ntago ngo nsezeranya, ngo ndasezeranya ngo umuntu utariho. Abaturage barahari, bari bahari. Abaturage baravuga ati mwandikire uko yabaye muri uriya rugo yabanye na Rutayisire Janvier. None ubwo bwaravuga ngo ntago mwandikira, ngo buriya ngo yaguze umwavoka, ngo buriya ngo yaguze umwavoka, ngo arashaka kunaba. Abaturage barahari, hari abantu bari bahari bivuga, bari bahari rwose. Abaturage mu nteko barahari mu kinini. Ubwo Gitifu yanga kunyandikira. Ubwo aravuga ngo wowe ngo wataye umwana, ngo umwana umaze kumuta, ngo ubwo rero ngo reka umwana ngo abe aho ashaka. Nese muyobozi ko nakubwiye yuko umwana aho umwana narinzi ko ari kwa nyirakuru, ko nagiye kumusura nkamubura. Icyo kibazo nkaba narakikugejejeho, umwana atari ku ishuri, umwana sinzi ahantu ari. Icyo kibazo nkaba narakikugejejeho, none nkaba ndimo nkwaka inyandiko mvugo yo kugira ngo nkurikirane umwana wanjye, ukaba uyinyimye. Ubwo agahita agira ate, agahita abwira abandi ngo ratawe bivuga ikibazo cyawe, akacecekesha. Abaturage barahari. Kugeza ubu se nta kanunu k'ahantu umwana ari? Ntago mazi rwose, umwana ntago nzi ahantu ari. Ntago nzi ahantu ari. Muri bene wabo w'umugabo se nta n'umwe mushobora kuvugana? Nta n'umwe wakomera ko muvugana? Nta n'umwe twavugana, nta n'umwe ujya umamagara. Nubwo ngubwo nabajije muramukazi wanjye, nese Simbi wamaye Simbi tukavugana. Arangije arambwira wumva ngo Simbi se n'uwawe, ngo Simbi ngo nawe uhari, ahita kupa. Nkabahamagara bakangufata telefone. Nta muntu rwose wo mu muryango w'umutware wanjye tuvugana wamvugisha. Ese buriya impamvu z'ibi byose ntizaba ari ukugira ngo utazabona iriya mitungo? N'ubundi niko bimeze. Ahubwo njye mfite impungenge y'uko umwana wanjye yagira ikibazo. Wowe ikiguhangayikishije cyane n'umwana? N'umwana wanjye. Kuba rero utazi n'agace aherereyemo ndumva ari ikibazo. Nta bene wabo bagira se wenda za Kigali na hehe? Bene wabo barahari, ari we mugabo wacu, umwana w'umugabo. Uwo nguwo waje kumushyingura cyagiye akanga ko utwara umwana. Ari inaha i Kigali? Ari inaha i Kigali. Ariko numva ngo aba irwamagana araho ya oya intuza, ari naho yabaga afite moto yacu. Mwari mufite na moto? Twari dufite na moto atuveresa. Niwe uyifite. Niwe ukiyifite? Niwe ukiyifite. Yarabaverisaga? Yaratuveresaga. Iyo moto verisa umugabo. Wari warayiguze ufatanyije n'umugabo? Twarakoraga twese dukorera urugo rwacu. Wowe wakoraga iki? Njye nacuruzaga ubushera. Wacuruzaga ubushera. Umugabo agakora iki? Umugabo nawe yacuruzaga inzoga zipfundikiye. Twese dukora duhuriza hamwe. Ku buryo hari ibintu mwagezeho mufatanyije? Rwose ibyo namusanganye nibyo bikeya, cyeka ibyo twahahanye nibyo byinshi. Hari ikintu cyiza wavuze uti ikindaje ishinga n'umwana wanjye. Ku buryo umwana se ashobora kuba ari aho ngaho kwa murumuna w'umugabo? Ntago mbizi kuko ntago mazi. Ntago uhazi? Nubwo ngubwo iyo yazaga ntago yabaga mu Bugesera. Ni mu Bugesera? Ni mu Bugesera murumuna w'umugabo. I Nyamata? Niho yabaga.
iyo yazaga ntimwabonanaga? ntabwo twabonanaga, ntabwo yageraga mu rugo, ntabwo rwose. Ikibazo cyanjye n'umutware abaturage barabizi, data bukwe nawe arabyizi, ariko uwo murumuna w'umugabo we usanga ari we n'ubwo mu kuburana niwe wazaga kuba ngo umugabo w'umukuru, kandi we ntabwo yabaga ahari. Kuki hatazaga sobukwe cyangwa nyokobukwe? Hazaga data bukwe na mabukwe, ariko mu kuburana bo bakanga ko tuburana, hakaza uwo mugabo wacu. Hakaza uwo mugabo wacu. Ese ufite ababyeyi? Ifite ababyeyi bombi, papa n'abavandimwe. Hari abantu babizi neza ko wabanye n'uyu mugabo iriya myaka yose watubwiye 11. Hari abantu babizi ko uriya mwana utigeze umujugunya? Rwose barahari, abaturage barahari. Barahari, niyo mwakoresha iperereza hariya mu Kinini mu isantere hari iwacu nashatseyo, rwose barabizi, barahari. Niho mwari mutuye? Niho twari dutuye. N'ayo mazu yanyu niho ari? Niho ari. Ubu se ayo mazu yanyu aba mu nde? Aba afitwe no kwa data bukwe. Iyo moto yo ifitwe n'uwo murumuna w'umugabo. Niwe uyifite? Hakongera ukanyibutsa ku mazina yawe? Mukashika Françoise. Uri uwahituye hehe? Ntuye mu mudugudu wa Nyarucyamo. Muri akagari? Akagari n'akamubuga, umurenge ni Shyogwe. Niho utuye cyangwa si ho utuye? Niho nashatse. Niho washatse? Iwanyu ni he? Iwacu ni mu mudugudu wa Gasharu, akagari n'akamubuga, umurenge ni Shyogwe. Ndumva mutuye mu midugudu? Ni akagari kamwe uretse imidugudu. Imidugudu ni itandukanye, kuko twebwe aho nashatse ndi umukobwa ni mu mudugudu wa Nyarucyamo, akagari ka Mubuga, umurenge ni Shyogwe. Noneho aho navutse, naho ku babyeyi banjye aho navukiye, aho batuye, aho twadutuye ni mu mudugudu wa Gasharu, akagari n'akamubuga, umurenge ni Shyogwe. Ubu se ufite icyangombwa kigaragaza ko ariho utuye? Ndagifite. Ufite ikihe n'ikihe? Irangamuntu irahari, ndayifite. Mituweli? Na mituweli ndayifite, kuko mituweli twayitanganye n'umugabo. Na buriya n'ubu ngubu nivuriza ku izina ry'umugabo. N'ubu niryo nivurizaho, ntabwo ndamuhinduraho. N'umwana biranditse, n'umwana wanjye ariho. Turiho turi batatu kuri mituweli. Hari ahantu byanditse ibyo bintu? Biranditse. Hanyuma mu kanya wari watubwiye uti hari imitungo nashakanye n'umugabo. Iyo mitungo washakanye n'umugabo cyangwa se ibyo wasanze afite n'ibyo wenda yitabye Imana mwari mumaze kugira, hari ikimenyetso, hari igihamya kigaragaza ko mwabishakanye? Igihamya, kimenyetso, abaturage barahari, koko twakoraga twese duhurije hamwe. Rero kuba imyaka 11 twashakanye ndi umukobwa, namusanganye inzu imwe ya Mugongo n'igikoni cyayo, turakora dushyize hamwe, nta kibazo twigeraga tuvugana. Mwarakoze mugera ku kiniki? Twarakoze tugera ku nzu ya Konoshi. Inzu ya Konoshi turayuzuza, twubaka n'igikoni cyayo, twubaka n'inegisi y'imiryango ingahe 3, nayo dushyiraho igikoni cyayo. Tugura umurima w'igikuka, nawo ubundi bawufite. Ibyo bintu byose mwaguraga? Tugura na moto. Byabaga byanditse kuri nde? Byabaga byanditse ku mugabo. Ibyo byose byabaga bimwanditse? Byabaga bimwanditse. Ibyo byose biri ku cyangombwa kimwe, hariho umugabo. Icyo cyangombwa cy'imitungo kirahari? Kirahari, niba bagifite, kubera ko nta fotokopi kacyo ugira? Ntako mfite, kubera yuko yamaje kwitaba Imana. Yitabye Imana nahari, baranyirukanye, kuko nari nawukanye, ntabwo nari nzi ko nzagaruka. Yego. Ibintu byose byo mu nzu nibo babifite. Hari n'icyangombwa cy'umumama nawe nari mubikiye, nacyo nibo bagifite. Icyo ndi kwibaza, wenda muri iki gihe yari arwaye, ntibishoboka ko yaba yarahinduje ibyo byangombwa by'imitungo se akayandikisha nko ku... Hoya, ntabwo yabihinduje. Urabizi neza? Ndabizi neza, byanditseho Rutayisire Janvier. Nubwo tuburana, gitifu w'akagari yarababajije, Basange Joseline yarababajije, se
abaza data bukwe iki cyangombwa cyanditseho nde ati cyanditseho Rutayisire Janvier. none se mama ko hari umuntu wambwiye ko umwana wawe wamutaye utashakaga kumurera wamufashe ukamujugunya byaba ari byo? Ntago ari byo, no kumbeshyera. Umwana wanjye ninjye wamubyaye, ninjye wamutwise, ninjye wamubyaye. Umwana bamutwaye ari uko papa we yitabye Imana, bambwira ngo nasezeranye bagomba kurera umwana wabo ngo mu mitungo ya se. none se uwambwiye ko umwana wamujugunye ukamujugunyira kwa se isa kiriho byaba ari ikinyoma? Ni ukumbeshyera rwose. ubona baba kubeshyira baba bagamije iki? kubera iki? Ubona ko babyihisha inyuma. Neza aho ngeze barambwira ngo genda ngo uzajye kurega ushaka, ngo nzajye mu rukiko. Nje kubaka icyemezo cyo kugira ngo mbone uko mbona urukiko bakakinyima. bakikwimira iki? Bambwira ko ngo nasezeranye ngo nta kintu, ngo icyangombwa batagomba kukima, ngo ahubwo ngo ndimo ngo shaka ngo kubataba. Ubwo rero ngo kubaroha, ngo ndimo ndabaroha. Najya mu nkorera ubuvugizi mbona umwana wanjye. icyifuzo cyawe nuko wabona umwana Nabona uburenganzira ku mwana wanjye no ku mitungo y'umugabo twahahanye. ubu hari akanunu k'aho umwana ari? Ntago mazi. Ntago mazi umwana ejo ndagiye kumusura kwa nyirakuru, ntago umwana ariyo. Kandi no gufata biroti umwana yigaga Ishyogwe. Umwana birote ni njye wagiye kubifata. Tica wamamagaye ko umwana atari kumubona ngo aze gufata biroti nk'abandi bana. Ntago umwana ari. N'ubu ntago uzi niba akiga? Ntago nzi umwana nimba yiga nimba atiga, koko ntago nzi ahantu bamujyanye. Ntago umwana bakwa nyirakuru. Habashize n'igihe kingana iki ataba kwa nyirakuru? Umwana bamujyanye ku itariki bafashe biroti. Bafashe biroti ku itariki mu gihembwe gishize? Ni mu gihembwe gishize. Niho bamujyanye kuko umwana natangiye kumubura kuri iyi tariki bafatiyeho biroti. Itariki yo gutangira. Ikintu ndi kwibaza cyangwa bari burebe iki kiganiro bari bwibaze, kubera iki izi nzego zose zigusiragiza? Namwe nimurebe mu nkorera ubuvugizi. Ubona biterwa n'iki? Ntago ubizi? Ubona ko babyihisha inyuma rwose. Nuko ni mu nkorera ubuvugizi mbona umwana wanjye. Urakoze kandi hangana. Uraho neza? Yego. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Witwa nde? Nitwa Emmanuel Nyirabizeyimana. Uri uwahe? Nturuka mu mudugudu wa Gasharu, akagari ni aka Mubuga, umurenge ni Shyogwe, ni mu karere ka Muhanga. Umuvandimwe wawe duherutse kuganira, Yego. atubwira ko afite ikibazo cy'uko umuryango yashatsemo wamwambuye umwana. Ibyo bintu hari icyo ubiziho? Mu muryango yashatsemo. Umuvandimwe wawe yitwa nde? Mfite abavandimwe benshi, ubundi mu rugo twavutse turi abana 6. Ndavuga ufite icyo kibazo. Ufite ikibazo yitwa Mukashyaka Françoise. Ikibazo afite giteye gite? Aherutse gupfusha umugabo we bashakanye, ariko mu gupfa kwe kwa sebukwe ntago bamwishimiye, bishimiye ko aguma mu uwo muryango. Kubw'icyo birangira n'umwana atagumanye na nyina, amuheruka mu urwo rupfu rw'umugabo we, ntago yamenye irengero ry'umwana we. Nese urabizi neza ko hari ahantu yari yarashatse? Icyo nzi yashatse nkiri umwana mutoya cyane, nibwo nari nyisoza, ndibuka ko yashatse mu gihe kimwe na mukuru we bakurikirana. Bombi bashaka bishingiye. Uwo murumuna we rero ariwe Mukashyaka Françoise yashatse mu icyo gihe ari mu mwaka mu gihe cya Noheli mu kwezi kwa 12, kuko ndibuka ko icyo gihe niho nasozaga P6 mu mwaka wa 6 primaire. Rero urumva icyo kibazo kivutse ubu ngubu nsoje ndimo gusoza kaminuza. Ubwo rero naho ngaho nzi ikibazo cyo muvandimwe. Uwo mugabo we bamaranye nk'imyaka ingahe? Ngereranyije ni nka 10, ni muri 2011. Hanyuma rero umugabo ngo barabanye, igihe kigeze baza gutandukana. Batandukana mukuru wawe yajyanye umwana cyangwa umwana yamusize ku mugabo?
mu by'ukuri rero nshingiye ku bintu byo kubaka ndetse si n'ubu gusa na kera byahozeho ibintu byo kwahukana, kuko ndibukana mama hari igihe yahukanye afite umwana mutoya ajyana njyewe n'uwo yari afite ari ku ibere. Mw'iyo minsi yari iwabo, ninjye wamufashaga umwana muto yari afite. Bakuru banjye bari barasigaye mu rugo bari kumwe na se. Ku bw'icyo kintu nshingiyeho rero, kwahukana ni ikintu nkeka cyabayeho kuva na kera na kare. Rero ntabwo nemera ko yaba yarataye urugo ari mu kigo cyo gusenya, ni nk'uko n'undi wese yabona ko bibaye ngombwa mu rwego rwo kwimahoroniza akaba agiye iwabo cyangwa se agiye gushaka icumbi ahantu runaka, nuko mbyumva. hanyuma umwana ukamuta se? Oya, umwana ntabwo bivuze kumuta, ntabwo umwana yigeze amuta, kuko si rimwe si kabiri yahukanye nkabona azanye umwana. Ahubwo hari igihe yari ahari uwo mwana, icyo gihe hari mu kiruhuko nanjye nari ndi mu rugo. Oya, icyo gihe nigaga segonderi ahantu bita Kigoma. Ndahabona. Ubwo rero icyo gihe umwana aho ni amakuru ya ngo icyo gihe umwana yari ari mu rugo na nyina bari kumwe mu rugo, kuko iwacu hajya kwegera ku muhanda ndetse n'ahantu mu cyaro. Umwana yari ari ku muhanda akina n'utundi twana. Ise rero yari afite moto amunyuraho atwara umwana. Ubwo nyine kwa sekuru na nyina baheruka umwana ari ku muhanda akina n'utundi twana, ntabwo bamenye iherezo bumva ko umwana adatashye mu rugo, ko yajyanywe na se. Icyo gihe se yari akiriho? Icyo gihe se yari akiriho hashize igihe. Umwana yari amaze kuba mukuru rwose, wenda hari yari ataratangira. Yari afite nk'imyaka ingahe ugereranyije? Icyo gihe yari afite muri 5. Si rimwe yari yarahukanye. Yagiye yahukana mu bihe bitandukanye? Mu bihe bigiye bitandukanye. Icyo gihe nicyo nibuka ko yazanye umwana yari mukuru rwose, ariko yari ataratangira. Byagenze gute rero umugabo wa mukuru wawe amaze kwitaba Imana? Umwana yabaga hehe icyo gihe? Icyo gihe rero mu rupfu rwo kwitaba Imana k'umutware wa Françoise, yitabye Imana hashize iminsi batabana. Umwana ari he? Umwana bari kumwe na se. Mu gupfa kwe rero umugore yari yarahukanye. Mu kwahukana kwe yahukana umwana batazanye kuko yari mukuru, yari yaratangiye kwiga mu wa mbere. Yanze kumukura mu ishuri? Si n'icyo ngicyo kuko baraturanye. Baraturanye? Mu rugo aho yashatse ni 30 ugiye iwe. Aho yari yarashatse uzani iwabo ariho iwacu. Icyo gihe rero ntabwo yamuzanye kuko umwana yari yagiye kwa sekuru. Yahukanye umwana atari mu rugo? Yego. Yahukana mbere y'uko umugabo wapfa. Umwana yari kwa sekuru. Yego. Kuko yari umwana mukuru rwose, murabibona ubu ngubu nimba ntabeshya ari mu wa 2. Primaire? Ni mu wa mbere, ni mu wa 2. Afite imyaka 7, 8? Ni 7. Ubwo rero ni mu wa mbere primaire, ari nta gihe gishize n'ejo bundi mwaya mezi ahise, nimba ari mu kwa 11, nimba ari mu kwa 9. None se ko hari umuntu wambwiye ko murumuna mukuru wawe atigeze rero uyu mwana cyangwa batabanaga, yari yaramutaye kwa se, hari icyo biziho? Icyo kintu cyo guta umwana ni ibinyoma. Ni ibinyoma, nta na rimwe yigeze amuta, uretse ubwo ejo bundi yahukanye akamusiga, kuko yari umwana mukuru ariga kandi yanahukanye bimutunguye. Umwana ari kwa sekuru. Ubwo rero yabaye mu rugo igihe kingana n'ukwezi. Mw'uko kwezi umugabo we niho yaje gufatwamo. Afatwa umwana yari ari aho ngaho ari kumwe na se. Ubwo rero mw'uko kurwara yagiye gusura umugabo we, biba ngombwa ko batabonana. Sinzi ikibazo kiba kiri hagati y'abashakanye, ntabwo ndubaka. Ubwo rero nyuma yaho niho yaje kwitaba Imana se. Umwana ubwo yitaba Imana, umwana akiri kumwe na se. Mw'uko kurwara ubwo nyina yageragezaga kumugeraho, ariko ntibikunde kamubona. Kubera iki? Ntabwo mbizi, ngo yageragayo kwa sebukwe bakamubwira ko batamushaka. Yaje kwitaba Imana rero umugabo we. Umwana mu kigo cyo gusanga nyina
murumuna w'umugabo we ntabwo bazi uburyo yamurenganye umwana agenda gutyo ahita agenda gutya. ku kintu rero mbizo kugira ngo uyu muvandimwe wanjye ajye gutangira urubanza nyuma y'uko ise amaze kwitaba umwana yari agiye kumwaka umwana baramumwima bamubwira ko icyo ashaka atari umwana ngo ahubwo ari ubutunzi. Uwo mukazana wabo akababwira ko yishakira umwana byaba na ngombwa bakamuha uburenganzira bakamurerera mu byasi. Ibyo rero ntabwo bigeze babyishimiye, bamubwiye ko umwana ari uw'umugabo wabo ari uw'umuhungu wabo bazamwirerera ntacyo agomba kuhabaza atahasezeranye. Icyo nicyo mbiziho. Aha, mukuru wawe yambwiye ko hari imitungo yari yarashakanye n'umugabo. Wowe uko ubizi urumva nubwo bashakanye n'umwana ariko urwo rugo warujyagamo kwa mukuru wawe, hari ikintu uzi koko baba barashakanye? Mu by'ukuri igihe gishize ni kinini twakundaga kujyayo kubasura uretse nanjye n'abavandimwe muri rusange, ndetse na kera na kare ngo zari ingo zisabirana amazi, ba data bacu bari inshuti, ndetse n'umugabo w'uyu mukuru wanjye bari baziranye na data. Umusore ariwe mugabo mukuru wanjye yari aziranye na data, kuko urumva nta ntera irimo cyane hagati y'ahavuka n'iwacu. Ku bw'icyo rero najyaga mbasura nsanga hari iyo inzu imwe ariko uko bukeye ngiyeyo nkasanga hari idafari bateye ku ruhande, nkasanga hari iryo bateye ku ruhande. Bivuze ngo mukuru wawe hari uruhare yabigiragamo? Birumvikana kuko urumva nimba byarabaga biri aho bombi bari kumwe, bombi bashoraga amaboko kugira ngo nk'abantu bafite intego yo kugera ejo heza. Yego. Umuvandimwe wawe yatubwiye ko yagiye mu nzego zitandukanye, ku murenge, kuri RIB, Twarasibo n'abandi, ariko abo bose uretse RIB yagerageje kumuhesha umwana we ntibamumuhe, nta rwego na rumwe rwigeze rumufasha. Aha ho nta kibazo ubonamo? Mu by'ukuri nshingiye ku bimenyetso ngenda mbona hirya no hino, kuko nk'urugero rwa hafi nahita mvuga, nimba mw'iyo myaka 12 yarabanye n'umugabo we, abaturage bakaba babizi ndetse no kwa sebukwe babizi, ni gute batemera ko umwana arerwa na nyina? Ese ni gute umwana w'imyaka 7 yifatira umwanzuro yo kurererwa kwa sebukwe kandi agifite nyina? Ese leta ko tuzi ko umwana uri munsi ya 18 atagomba kwifatira umwanzuro, ni gute umwana w'imyaka 7 yifatira umwanzuro wo kuvuga ngo ndarererwa kandi agifite umubyeyi runaka? Aho ngaho usanga ari ikibazo, kubera yuko yagerageje kujya mu nzego z'ibanze bakamutera itwatsi bakavuga ngo yataye umwana. Kandi mu by'ukuri wakwinjira mu nteko y'abaturage ahantu habera umuganda runaka mu gikorwa gihuza abantu, ugasanga abaturage bose baravuga bati leta ni mumuhe umwana we mwabayobozi mwe mutuyoboye. Abaturage bose bavuga iki? Nabo bemeza abaturage bose bavuga ko atigeze amuta, ahubwo bakavuga bati kubundi yagiye kuri RIB, ndetse na mbere yuko ajya kuri RIB ko inteko yabanje kuba, bakemeza ko umwana agomba kurerwa kwa nyina, atagomba kubaho bupfubyi kandi afite nyina. Yagize amahirwe yo gusigarana nyina, ni gute umwana adasanga kwa nyina? Ndetse icyo gihe yigeze ajya kwitabira iyo nteko, abaturage bamwe bakoba nyirabukwe umuryango yashatsemo, barabashuta cyane ati ni gute mudashaka umukazana wanyu? Nimba mwemera umwana, kuki mutagomba kumureka ngo asange nyina? Ugasanga rero ni ikibazo gikomeye. Abayobozi rero ugasanga ntacyo bari kubikoraho. Yagerageza kuzamuka hejuru, urumva hejuru ni ibintu ari urusheni, bahamagara hasi bakavuga ibintu biropoze n'ibyo inteko zafashe muri rusange. Ugasanga rero aho hantu hariho akabazo. Ntabwo byumvikana ukuntu abaturage nimba inteko ivuga ati umubyeyi nafata umwana we nk'uko bisanzwe rwose, ni gute abayobozi bo hasi batemera kurekura uwo mwana ngo asange nyina? Ese uwo muryango yashatsemo barusha ubushobozi abayobozi? Ugasanga ni ikibazo kiri aho hagati. Ubwo wamugira inama ki? Inama namugira, agize amahirwe agakomeza hejuru. Ikibazo ni ukubona inzira. Nimba se ashaka icyemezo kimujyana hejuru giturutse hasi akakibura, hejuru azahagera ate? Aho harimo ikibazo
igitekerezo nanjye numva ntacyo mfite, kuko nimba ibintu hasi bitakunze, ikintu cya mbere cyaragera hejuru kuri RIB yasobanura ikibazo cye bakabaza hasi mu guhamagara inzego z'ibanze, ati ikibazo cy'uyu mubyeyi mukivugaho iki, abo hasi bavuga uko babyumva bashingiye ku kibazo kirimo kitari kumvikana, bakavuga bati umubyeyi yataye umwana. Mu by'ukuri nanjye ari njyewe ndi ku iyo ntebe ntumara kumva ibyo hasi bari kumva, naho ngaho mpita mpera mfatira conclusion. Ku bw'ibyo rero njye ndumva ikibazo kiri hasi. uko biri kose igihugu cyacu gifite inzego, ntabwo urwego rumwe ari rwo rufata icyemezo ku kibazo runaka, ku kibazo nk'icyo ngicyo. Bizere ko inzego zamufasha akabona uburenganzira ku mwana we. Uwo mudamu witwa Françoise, uramuzi? Ndamuzi. Hanyuma Françoise se ko ngo umwana we atazi aho aherereye, nta gakuru ke? Yego. Yarabasobanuriye se uko gahunda zimeze n'uko ibintu bimeze. Rero yambwiye ko umwana we mwamumwimye. Rwose ngo umugabo we amaze gupfa, umwana we muramutwara muramumwima. Na n'ubu nta kanunu ke pe. Yewe rwose rero umunyamakuru we. Uriya ibyo ari byo byose mwabanza mugakora inkuru, mwabanje kumenya amakuru yose uko ibintu bimeze. Niyo mpamvu nguhamagaye. Ni ukuvuga ngo umwana wiwe ntabwo twamumwimye pe. Ntabwo twamumwimye, reka ngo usobanure niba ufite umwanya. Ndakumva rwose. Kugira ngo rwose mufate mu mpande zombi kandi mujye mumenya ukuri kose, mutangaze n'inkuru muyizi mu buryo bwose buhagije. Ibyo bintu rero ukuntu byagenze. Yego. Uwo mudamu yabanye yabyaranye na mukuru wanjye bita Rutayisire. Kubyarana ntabwo yabaye umugore we ngo babane mu nzu? Babanye igihe gitoya, aramwiba ibintu byo mu nzu byose arabitwara. Ngaho re yaramwibye? Yaramwibye. Cyore. Uwo mudamu koko yabanye na Rutayisire ariko igihe gitoya. Umudamu aza kumwiba ibintu byose byari mu nzu. Kumwiba? Kumwiba. Ibintu abijyana iwabo. Umugabo ubuyobozi burabizi. Amaze kubijyana iwabo aragenda ajyana n'umwana bari barabyaranye. Icyo gihe yaramujyanye bwa mbere. Amaze kumujyana, umudamu aragenda ata umwana iwabo. Aza ngo inaha za Kigali. Umugabo asigara wenyine. Noneho amaze gusigara wenyine, abantu bakajya babwira umugabo bati umwana ko abayeho nabyo, yigaga muri garidiyene. Umwana ava mu ishuri, umva yari yamusigiye nyina na se. Umwana bahita bamukura mu ishuri, ise na nyina ngo bakora mu birombe ibi by'amadafari, bibumba amadafari. Umwana aragenda arwara amavunja. Umwana abaho nabi pe. Ibyo nkubwira ni ukuri, kandi hari abantu babizi cyane rwose. Mukuru wanjye uwo nguwo yari akiri hari muzima ataranarwara mu mizo ya mbere. Arangije icyo gihe nibwo abantu baje babwira mukuru wanjye bati umwana ko ukorera amafaranga, umwana we akaba agiye gupfa, aba mu birombe kuba yavuye mu ishuri. Ni nko mu wuhe mwaka? Mu mwaka ntabwo byibuka, ariko iby'imyaka hari ibipapuro bireka. bihari nareberaho narebaho nahamagara n'ubu babimbwiye. Birangije ngo umwana bakamwiriza mu kirombe, bamupfunyikiye ngo ibijumba mu ishashi. Ibyo nkubwira ndampagaza, njye ndi n'umukristo ndasenga, ntabwo nkubeshya, uretse ko n'abantu benshi bitwikira mu gusenga, ariko ntanzeho Imana h'umugabo. Babwira mukuru wanjye bati umwana ko agiye gupfira kwa sobukwe, wazagiye ukazana umwana gukorera amafaranga. Ariko n'umuntu wari uzi gukora akoreraga amafaranga. Arangije ahamagara umugore, abariza nimero z'umugore, agiye asanga yaje abinaha i Kigali, ntawe uzi ibyo yahakoraga, niba yari yarashatse undi mugabo, niba yari yarafite ibindi bintu yari arimo, nta muntu wari ubizi. Ati umwana wanjye ko bambwiye ko agiye gupfa, basi wambabariye ukanzanira umwana. Umugore aramwihorera. Abinaha bigeze aho ikintu mukuru wanjye yakoze ni iki? Yagiye kuzana umwana kwa sebukwe, baramumwima. Amaze kumumwima arabyihorera. Igihe kiza kugera, uwo mudamu
aragaruka ashaka kuza kwa mukuru wanjye amubwira ati ugomba kubanza kunsobanura aho waragiye ugiye utambwiye ukanyiba n'ibintu mu nzu n'ubuyobozi burabizi. Arangije umugore aramwihorera asubirayo, umugore ahita ajya kumurega ngo ari wenyine, ngo umwana ngo indezo, ajya kumurega indezo. Amurega mu kagari, baraburana mu kagari, babohereza mu bunzi. N'impapuro zirahari baburaniyeho, turazifite ziri mu rugo. Ibyo mbabwira ni ukuri ko ibintu byose ndi bukubwirira ni ibintu bifite ibimenyetso ijana ku rindi. Niyo mpamvu nakubwiye ni hacamo igihe mukuru wanjye aza kurata ko si umwana wanjye akomeza apfire hariya, aza gusubira kwa sebukwe. Umwana aragenda aramuza akora baramuha kuko bari batagishoboye kumurera, yarabaye nabi. Araza ahita amuha nyirakuru ari we mama byara n'uwo mugabo. Amaze kumumuha aravuga ati mama rero muhano ko umwana wanjye yabaye nabi, mumfashe mu ndere umwana kuko iwacu mu rugo ni ahantu wenda babasha gushakisha n'ibiryo umwana atabaga apfa kubura ibiryo. Ndamusubiza mukuru wanjye amusubiza muri garidiyene kwiga, umwana arerwa kwa nyirakuru. Igihe kiza kugera hacamo igihe kinini cyane nk'imyaka ndumva ari nk'itatu ine gutyo. Umugore aza kugaruka, ntumbazaho umugabo n'umugore sinzi bwo yaje yitwaje umwana, agaruka mu rugo. Arongera umugabo aramureka kuko n'umugabo acishaga make cyane. Araza ateza intuza aragaruka, babana igihe gitoya. Amaze kubana igihe gitoya umugabo aza kurwara rero none kurwara indwara ikomeye cyane y'umwijima, aramugara. Noneho amaze kurwara, umugore abonye ko umugabo abaye nabi, ibyo nkubwira nabyo mu byumve. Abonye ko umugabo arwaye arembye, yafashe umwanzuro ahita afata ihene yari iri mu nzu ngo n'ingurube, afata n'ibindi bintu byari mu nzu, arongera acaho aragenda. Ibyo hari nk'abagabo cyangwa abandi bantu babizi ko byabayeho? Barabizi barahari. Kandi ikindi cya kabiri, n'umugabo nawe yagiye gutanga ikirego mu buyobozi. Nuko ubuyobozi ariko yari yaramaze kurwara atagifite imbaraga, yari amaze kuremba, imbaraga zimaze kumushirana, atarabasha kugira imbaraga zo kujya, ariko hari abantu benshi babizi. Umugore ahita acaho aragenda. Noneho amutana na wa mwana, yagiye ari saa 2 z'ijoro. Umugabo yari yiriwe aryamye, abyuka mu mugoroba. Hari agasantere kari hafi iwacu kitwa mu Kinini, yarimo ngo agenda gake gake, arimo yiyumvumva, arimo arambura amaguru. Aje asanga umugore ibintu yabipakiye yabijyanye, asanga yataye umwana mu nzu yagiye. Asanga ngo umwana arimo ararira. N'umwana nawe ubwe nuko yamwibariza yabikubwira, ngo yaramusize atetse inyama. Agenda ubwo umugabo aje arebye mu nzu abura ibintu, asanga ibintu byose umugore yongeye yabijyanye byose. Asanga umwana araho arimo ararira, ati simbi kurira, ati mama namubuze. Umugabo arebye mu nzu asanga ibintu umugore yabijyanye byose. Akaba aratuza, ahita afata umwana aramuzana, amusindagirana gahoro, amuzana nanone kwa sekuru. Ubwo urumva ko mbere yari yaramutaye. Nyina agarutse, umwana yahise agaruka, yavuye kwa sekuru, araza abana, noneho arongera abana na se na nyina. Amutaye bwa kabiri nibwo noneho umugabo yamuzanye ari ninjoro, amushyikiriza kwa sekuru, ati mama rero, ati umugore yongeye yantaye yagiye, ibintu byo mu nzu yabijyanye, n'ihene yari hari n'ingurube byose yabijyanye, sinzi igihe yabijyaniye, none mwongere mumfashe uyu mwana, ati murimo mundebera. Umugabo aragaruka mu nzu araryama. Wenda nsubiye inyuma gato, yatubwiye ko babanye, ngo umugabo afite inzu imwe, niba ari neze gute sinzi ukuntu bayita, ko nibwira ko ari yayindi yakonoshe inzu isanzwe yo guturamo ya Mugongo. Noneho barabana, umugore ngo yacuruzaga niba ari ibigage, niba ari ubushera. Hanyuma bubaka inzu yakonoshe, ifite igikoni, bagura umurima, ngira nabwo baguze iyo moto avuga ufite. Ibi byo hari icyo biziho? Oya, ndabizi cyane, nabyo ni ukubeshya. Ibimenyetso byabyo birahari. Ni ukuvanga ibyo byose yaje abimusangana. Ibyo nkubwira ni ukuri, n'igihamya kirahari, n'ibimenyetso birahari. Yaje byose abimusangana, yaje asanga mukuru wanjye byose abifite. Ibyo nkubwira namwe muzabikora ubugenzuzi. Yaje asanga byose abifite, kuko iyo konosha avuga yubatse ahari yagurishije ishyamba yamusanganye n'uwitwa Olivier. Yaje babanye, yamusanganye, niryo yagurishije yubaka iyo konosha. Icyo gihe yari yaragiye,
nibwo yagurishije undi murima yari afite, yari yaraguze ahitwa kwa Rwasi wari urimo ikawa, nabwo yari yaramusanganye yubaka auto-enegisi twari turi inyuma. Ibi byose yaje rero abimusanga nta kintu kimwe yasanga. wenda nubwo wowe ngo wabaga i Kigali, niba ari i Kigali, niba ari Rwamagana, niba ari Nyamata, mukuru wawe ngo yajyaga ahohotera uriya mugore, hari n'ubwo yamwirukankanye ngo inshuro niba ari 3 ashaka kumutema. Ibyo rero ibyo ni ukwidefanda kugira ngo ndabona ibirego arega, ariko mukuru wanjye nubwo wajya kuri ako gasantere hariya mu Kinini, none se nta muyobozi n'umwe wigeze yinjira muri icyo kibazo. Nta hantu icyo kibazo yakigejeje muri inzego zibanze muri mudugudu, ariko ibyo nkubwira mukuru wanjye ntago yigeze amuhohotera n'umunsi n'umwe, nta nubwo yashatse kumutema, ntabwo yigeze ashaka kumutema. Twebwe ntabwo yigeze adusaba umwana, nta n'ikibazo twari dufite cy'umwana we. Twari tuzi yuko n'umwana we namubona, wenda naramuka kuko nawe ntibabanaga, yari yaramubuze, ahita agenda akavuga ati mama n'ibiki wenda ntibigeze tubibona. Aje ari kibaye bita tubona konfikasiyo, tubonye konfikasiyo ku kari yaje tujyayo. Ubwo avuga ati ndashaka imitungo y'umugabo wanjye. Kitifate gute? Ati se ko dufite amakuru yuko wari warataye umugabo, waramutanye n'umwana, iyo mitungo uje kuyibaza gute mu buryo? Ati ngiye nuko nta kundi ibintu bigomba kugenda, nshaka kujya mu mazu y'umugabo wanjye n'imitungo yanjye byose. Kitifate rero ati ibyo bintu ati ntabwo mu by'ukuri se hari. Aramubaza ati harya warasezeranya? Tereka da. Natwe tuvuga tuti rero imitungo twamaze kuyiha umwana kuko niwe muzungura wose, kandi wari warataye umugabo n'umwana, ntiwarwaza umugabo, ntiwagira gute. None ntabwo twebwe tubyumva, ibintu birasaba kubanza kujya mu mategeko. Umudamu icyo yakoze ni iki? Yahise agenda. Gitifu aravuga ati ubwo ngubwo ati niba ushaka kujya mu mategeko umbwire tukwandikire uzajye mu mategeko. Ati none bigende gute? Umugore aragenda. Niba ari abamugiriye inama, niba ari iki twebwe ntitubizi. Yahise ahindura ikirego. Uri kumva? We noneho nyuma ntiyagarutse, ubwo aho nari nsimbutseho gatoya. Gitifu yaramubwiye ati rero ati niba ushaka kujya mu mazu y'umugabo wawe, ati mwebwe murabyemera? Ati twamuga tuti oya, imitungo twayihaye umwana, kandi umugore yari yaragiye, nitwe tuzi iyo yagiye. Ntago rero twebwe twemera yuko ahita yinjiramo gutya gusa, hari agomba kubanza, hari ibigomba gusabwa bikanyura no mu nzira y'amategeko. Gitifu ati nta kindi nakora. Umudamu rero bwe niba aramugira inama, niba ari iki, yahise agenda. Haciyemo nk'iminsi nk'itatu RIB ihita iduhamagara, ahita ajya kurega kuri RIB. RIB niyo yaduhamagaye turitaba. Tugeze kuri RIB yagiye arega ngo twamwimye umwana, kandi mu buyobozi bw'akagari ntabwo igihe yigeze arega umwana, nta nubwo twigeze tumwima umwana. Noneho RIB iratubwira ati kuki mutahaye umwimye umudamu umwana wiwe? Turamubwira tuti umwana ntabwo twamumwimye, ariko umwana arahari. Ati vuba none hanga mugende. Mwiriwe? Ntago mbizi. Noneho turamubwira noneho RIB ati mugende mutange umwana. Njyewe nabwiye RIB rero umudamu yari yarataye umwana, amutana na se, isapfa batabana. None twebwe ntago twahita dufata umwana ngo duhereze gutya nk'uhereza itungo nk'amatungo aguranwa. Turamumuha n'ubuyobozi bubizi, hata atazagira ikibazo akaza kutubaza, kandi umwana yari iwacu. Noneho tumumuhe n'ubuyobozi buhari. Umuyobozi wa RIB ya Muhanga nawe yabikubwiye amakuru arayafite. Arangije ati sawa, ati ahita hamagara Gitifu w'umurenge, arabimutekerereza. Gitifu w'umurenge na RIB bahamagara ku Gitifu w'akagari. Uwo w'akagari yari amaze, nanjye sinari nanamuzi, nanjye namubonye uwo munsi. Nibwo yari akiza. Bamaze kumuhamagara bamutekereza uko bimeze, bamubwira ati abo bantu, uwo mudamu bita Françoise, umufasha abo bantu mumushyikiriza umwana we, kandi byose mubikorere raporo. Raporo imara gukorwa natwe muyitugezeho. Sawa. Yaraduhamagaye Gitifu arabitubwira, atejo hazaba inteko y'abaturage, ari habaye n'umuganda rusange, habe n'inteko y'abaturage. Muzaze muzanye uwo mwana mumushyikirize nyina ejo saa 3. Twose twarabikoze, umwana turamukarabya, tumwambika neza, bari no mu bizamini. Umwana njya kumwakira uruhushya ku kizamini kuri primaire y'Ishyogwe. Diregiteri yamye uruhushya, umwana ndamuzana, inteko y'abaturage yateranye, tumushyikiriza muzehe wanjye, amushyikiriza nyina. Amaze kumushyikiriza nyina rero ikibazo cyabaye, umwana yanze gusanga nyina. Uri kumva? Yamushyikirije nyina mu nteko y'abaturage bose, n'imbere ya Gitifu
n'abaturage bose bateranye amushyikiriza nyina ati dore rero umubyeyi akira umwana wawe, umwana yanga gusanga nyina. ubwo wenda ntihari nk'amagambo mwari mwamubwiye reka se nkubwire wa mubyeyi mumwangisha reka nkubwire wa mubyeyi umwana w'imyaka 8 kugira ngo ujye kumwangisha nyina ni ikintu kigoranye cyane, ni umwana ubuze ubwenge, ahubwo umwana afite ibintu byinshi bimurimo kandi byamugoye, byamubereye ihurizo rikomeye. Muri kumva birangije ndaje ngusobanurira impamvu y'ibyo byose. Umwana yanga gusanga nyina burundu arabyanga, gitifu aramuhenda umwana yanga gusanga nyina. uyu munsi umwana ari Ngiye ndareba ndavuga uyu mwana rero uri muri iyi mibereho imeze gukorerwa ibi bintu, urimo gukorerwa ibi bintu, ireme ry'uburezi bwe rigiye kuba ikibazo. Umwana azakura nabi, umwana imikurire, kuko na gitifu icyo gihe yarabivuze, yarabimubwiye, yaravuze ati uyu mwana mwamubabariye nda niba ari ibintu by'imito n'ibiki, umwana ko nta kintu ari mwazira, umwana agakura neza mukamuha amahoro. Icyo gihe ndabyibuka gitifu yarabivuze. Arangije ngenda bireba ndabyitegereza, mbona umwana imikurire ye azakura ameze nk'ikiyo umwana afite ikibazo. Ndeba ikibazo afite wa mubyeyi, ibyo nkubwira n'Imana yo mu ijuru ibyumve, ndimo ndabigusobanura hano, nawe wenda afite ibyo yakubwiye. Narebye ihohotera umwana afite, ndeba ukuntu umwana ari merewe, ndeba umwana n'ukuntu ameze agiye kuzakura n'imikurire agiye gukuriramo, mfata umwanzuro. Ngiye nafashe telefone, urumva nayo mfite nimero zo ya komisiyo ishinzwe uburenganzira bw'abana, ndabahamagara mbatekereza ikibazo umwana afite, mbabwira umwana uburyo arimo gukorerwa ihohoterwa, mbabwira buri kimwe cyose. Barangije barambwira bati umwana nta mpamvu n'imwe agomba gukorerwa ihohoterwa. Ati yujuje imyaka ingahe? Ndababwira umwana yujuje imyaka 8. Barambwira ngo umwana afite uburenganzira bwo guhitamo kuba aho ashaka, nta mpamvu n'imwe agomba gukorerwa ihohoterwa. Niba ari ibindi byihishe inyuma y'ibyo bigende bikemurirwa iyo, ariko umwana ahabwa uburenganzira bwe busesuye kandi umwana agomba gukura neza. Umwana rero ngiye narabyitegereje, mfata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo, iyo ndubatse mfite urugo, mfite umugore. Umwana ndavuga nti uyu mwana azakomeza gukorerwa ibi ngibi kugeza gihe ki? Ese umwana azakomeza kwangizwa gutya? Ibi ni ukwangirika k'umwana. Mfata umwanzuro kumuvana kwa nyogokuru, kwa nyirakuru, umwana mujyana iwanjye mu rugo. wakoze foro ubwira Françoise umwana wawe ko uyu munsi arahangayitse ntazaba umwana ari. Ubu tuvugana Françoise n'ubu mpamagaye nimero, ntago nimero yanjye ajya ayifata, kandi ari wowe ahamagara ntiwita, ni wowe oya. Reka nkubwire uriya mudamu si uko ngende kukubwira ibyanjye ngenyine, nabanje kukubwira nti iyo akubwiye ibintu byiwe wumva ko twebwe turi inyamaswa, sibyo? Noneho nanjye ubu nkubwiye inzego z'ibanze zizi aho umwana ari, umwana aho ari barabizi. uyu munsi wamuha uburenganzira ngo nishyure umwana wawe watemye. Ubu rero reka nkubwire wa mubyeyi, nakubwiye ngo uri umubyeyi, ndi umubyeyi rwose, kandi rwose kuba umubyeyi nanjye ndabizi uburyo igise kiryana, ndanabizi uburyo ari ikibazo. Uyu munota Françoise uri kumva, ntabwo ndakubwiye ngo twatangiranye n'urugamba kuva twapfusha umuntu uwo munsi. Françoise nta n'ikibazo twebwe tumufite na mbere yaho, kandi mwarangaga ko asezerana n'umuvandimwe wawe. ariko se reka nkubaze wa mubyeyi, reka nkubaze, umugabo yaba yarakundanye n'umugore we, yarakundanye n'umugore babanye, twari kujya kwitambika mu bibazo byabo se gute? Ngo mwaritambitse, oya, ibyo ni ukubeshya. imbere habaga hari wowe. Oya, Imana yanjye. Hanyuma iriya moto ni mukuru wawe, ntabwo ari iya Rutayisire, ntabwo yigeze agura moto. Ibyo byose ni ibintu agenda apfundikanya abeshya kugira ngo ibibazo bye byumvikane. Ntabwo ari iya Rutayisire, nta moto Rutayisire yigeze angurira. Njyewe ubwanjye ngura moto nagurishije inzu nari mfite ari iwacu. Ibyo byose bifitiye ibimenyetso. Kashyaka Françoise, sinzi niba ikibazo cye mukizi, ariko afite ikibazo cy'uko kwa sebukwe bamwambuye umwana, umugabo we amaze kwitaba Imana. Iki kibazo sinzi niba yarakikugejejeho. Ntabwo ari uko nuko murakitiranye, bamwambuye kuko nibo bari basanzwe bamufite. Uretse nkubwire gatoya, njye sinyitiranya, ndi kukivuga uko yakimbwiye. Babigusobanurire rero uko kiri, kuko mu kivuga siko kiri. Ni ukuvuga ngo umugore yarahukanye asiga umwana n'umugabo, baba kwa sekuru nyine ariho kwa se w'umuhungu. Umugabo aza no kwitaba Imana, aranashyingurwa ubu ntariho.
umwana akomeza aba kwa sekuru ari harerewe n'uyu munsi nihaba ariga aba mu rugo rwo kwa sekuru n'ubu ari kwa sekuru n'ubu ari kwa sekuru kandi niho yanabaga ni naho yamusize nyina yahukana none ko yatubwiye ko yahukana yaragarutse agarutse umugabo yararwaye baramumwaka umwana baramumwaka banga ko amutwara banga nuko yinjira mu rugo iby'ukuri nkubwiye n'ibyo ngibyo kuko turamuzi cyane hanyuma rero umugabo arapfuye umugore wenda ngemere yasize umwana kwa sebukwe nyuma yaho ashatse umwana kuki mutamufashe ngo akamujyana he akamujyana iwabo aho aba ntafite aho aba ntaho afite ntagira aho aba ntafite aho aba kandi twari ku mwana ajye kuba inzererezi ngo ave mu ishuri ajye kubaho nabi ntacyo twaba tumaze nk'ubuyobozi ntafite aho aba kuko kugeza ubu ntaba muri uyu murenge wa Shyogwe ntaba no mu karere ka Muhanga avuga ko ari ngo iwabo natwe tutanahazi ni ukuvuga ngo rero niwabo ntahazi yesi ubwo rero urumva biragoye ntabwo wareka umwana ngo ave mu ishuri aba kwa sekuru umwana akuze twagerageje no kumubaza tunamumweretse na nyina ngo tube twamumuha aranga ararira avuza induru ntiyemera na nyina umwana kubera ko amaze igihe arerewe aho kwa sekuru yesi urumva rero ku nyungu z'umwana rwose byo biragoranye cyane yego aha ubwo uwo muturage uwo mugore mwamugiriye inama wamugiriye inama y'uko yabanza agashaka aho aba yego none amara kugira ubuzima bwemera kuba yarera umwana ugakomeza kumwigishiriza umwana no kumufasha no kwa ba sekuru ku buryo umwana yazamwiyumvamo akaba yamurera cyangwa yaba atanamureza akajya amusura nk'ibisanzwe byaba byo nabyo bidakunze akaba yaregera urukiko rwakwemeza ko rwategeka ko amurera usibye ko nabwo rutapfa gutegeka ko amurera adafite n'aho amurerera n'amikoro noneho tukagendera no kuri iyo myanzuro byiwe